Kipro Bugesera urenze umurongo w'abanyamakuru wa kabiri ku ruhande rw'iburyo. Attention Ekatrebe umupira gasgonande na singira ngabo Abdul Salama Jaludi sarufite amazina ne. Attention Cheruta cyane umupira muremure gonga no mutwe ku mupira wo kurone da cyane ariya. Attention pe care cine acuande are cu cea cu cum este nu va na cavaiet cu ani liga cu aia aeronar. Attention de către abuja se naia gishaka. Attention are cu ico. Attention. Penalty penalty ce pe abuja se ra. Arajijinganya ramanza bitechera za bamwita isi akaravuga tari kwa nibyo ati niba nibeshe cyangwa nibeshe ndamaze ni penalty ako niyo pe penalty penalty abugesera ikozwe i penalty abugesera umuvandimwe ari gushira yuherezaria afata maguru y'umuvandimwe bita tuyihimbaze Gilbert umwana w'umurundi bita tuyihimbaze Gilbert bamukubita ikintu bita umukasi bamushyira hasi mu rugo rw'amahina penalty y'ikipe ya Bugesera. Attention penalty y'ikipe ya Bugesera igiye guterwa na Elija bamwita Ani Elija Simon Tamari Ani Erija Munya Nigeria Taizamu Bugesera Ani Erija Eminota tatu wayongera ho. Attention Ani Erija Simon Tamari asubiza ubugingo bw'umufana umupira ukura mu wacyo muri kona kora ikipe Bugesera. Kabisa hanyuma rero nababwiraga ibyiza bikomeye cyane byiza cyane kabisa ibyiza bya American Gin kinywaji tamo kinywaga cy'uburyohe cyane kabisa kinywaji tamo iyo bita American Gin kinyobwa cyiza cyane ihumura neza ntango vayitera. Attention reka turebereyo reko Piotr Kanzara Mukengere Christian ntango vo kumuranwe American Gin nibucuruza inzoga uko udafite American Gin ushatse wafunga bakiriya n'umujyana bakaza ba American Gin bakayibura mu bababwira ati ntabwo maje mu kazi. American Gin ikorwa n'uruganda NBG runabazanira iyo bita United Gin irabonekerera mu gihugu hose kabisa aho bacuruza inzoga amagara 0 7 8
gatandatu rimwe inshuro enye wigure American Gin kinywaji tamu sana amakuru aratugera ku isaha ya saa mbiri z'ijoro abashaka kujya kwiga kandi mukiga neza kaminuza ya Kibogora Polytechnic irabarindira cyane imirandike abantu bifuza kwiga muri gahunda y'ibiruhuko mu ishuri ryo mu ishami ry'uburezi Faculty of Education bafite programme zo kwigisha ubumenyi bw'isi n'amateka bafite programme zo kwigisha icyongereza n'igifaransa programme zo kwigisha icyongereza n'igiswahili bafite programme zo kwigisha icyongereza n'ikinyarwanda bafite programme zo kwigisha kwihangira imirimo n'ubukungu education and entrepreneurship and economics bafite programme zo kwigisha imibare n'ubugenge bafite programme zo kwigisha ubutabire n'ibinyabuzima bahugura bifuza kwinjira mu mwuga w'uburezi cyangwa abakora batarabyigiye bagatanga ibyo bita post graduate diploma in education amasomo azatangira kuri Boxing Day tariki 26 z'ukwa 12 2023 hamagara 078 565 568 015 cyangwa 078 352 ujye kwiyandikisha muri Kibogora Polytechnic cyangwa ujye kwiyandikisha ku ishuri nyine rya Kibogora kuri studio za Radio Rwanda nakiriye muvandimwe mugenzi wacu umunyamakuru Nibizi Eme wa Fine FM Eme umeze neza? Meze neza cyane kwizigira ah forme kabisa pewe utakomereza Maria Zamaria patience niyo njyana ugomba kwiterekera kabutera akantu ka coffee muri stade ni keza cyane kandi gukemura ibintu rwose aba bana b'abakobwa batangaga coffee hano muri stade umukobwa urabona umukobwa wambaye akantu k'agasengeri n'ipantaro isa ni urabona ndamubona kuremura cyane wambaye ipantaro urani wenyirabyo hano wenyirabyo ni rusenyi bamwita Anita Anita n'umuhanga cyane kantu keza rwose keza cyane hano abakobwa nk'abo ngaho rero babarihangira umurimo biteza imbere akazana akantu k'agakofi muri stade abantu ntibakomeze kugenda bantu muri aho ngaho nk'umuvuga ngo mfite amafaranga mu mangamanga reka yikorere nyine ukora serivisi neza cyane kayikorera cyane rwose abayazanye abakobwa rero beza ukavuga bati cyane urebe buriya ngo amatagira erega baravuga ngo amatagira gitereka agira gitereka rwose ebya ikibazo si si kofi ebya ne ebya kofi nayo ni sawa ariko se ndu yiguhaye ayiguhaye ate ayiguhaye ate bro uziko kofi sho kwa tana tetswe n'umuntu w'umuhanga igikombe kiri ariko umuntu yiguhaye isuku imeze kakuryohera cyane rwose sizi niba abantu babyumva ebya vraiment Bwira rwose Anita twizera ko ameze neza cyane rwose akomeze aserve abo sportif anga muri stade. Attention, on pira kwande. Kuri emu bana kai twa nini ndo kwande Pacific. Turagira kira kwande ku rwanda bw'uburyo bwande bwa Byiringiro David. Attention pira uterekanze. Abare yare kubona yuko bishimiye Yusefu. Bura bana navuga bati barasize n'igitego. Sefari kwa rada ukura kana na wana muna kwa yaje mtu Afuka tibi jie uze Nongere ni ibu tsabano Banshidika nyako Chana Sefra baraga Akasa mpira bro Ibuja mga kuigira byose Kudia kumu Ba musura jene sporo yiru kanya ngo nizere fani Ngo yana mwge ngibija benu china Mwane mitamu musaro Mwana kwa aje kushibisha bano wano Nonese uchina ngo wabasa bano Ntabwo ukira ngo ushimishe abantu. Filosofi ntabwo nzemera njye. Nanjye sinjya nzemera izo ngizo. Ezere ko Mohamed Wade. Kabisa. Reka abantu baryoherwe n'umupira. Attention. Piro agendera ingana no kurengwa n'ikipe ya Sport kwa n'ubumoso bwa Bugingo. Bugingo Hakim. Arengura fafa cyane kwa njye na Imana Eric. Yewe warengiye mu yandanga. Uryambaye yambaye neza sha kuteye umuntu wagira ngo umutipe wa mutebe wagira ngo atoza ta mu Butaliyani cyangwa mu Faransa wagira ngo no mu moto aya piro renga no kurengwa gari chipe Rayon Sports kwande kwa Muhire Kevin attention pira ararengura rekoronja baraburenze no kurengurwa ni chipe ya Bugesera kwande kwa
Kaneza Augustin. Attention, piramba baroma ka Rayon Sport kwa Mwirekeve. Pira utanze kwa Manu. Manu nawe baromwaka. Kiyovu Sport iratabaza. Kiyovu Sport iratabaza Ruvuyanga. Iba iki se kandi. Abakinyi 18 babanza. Cumi n'umwe babanza mu kibuga na barindwi babasimbura. Bahora muri Kiyovu Sport. Abo bamaze barberewemo ibirarane by'amezi atatu. Itariki ya mbere y'12 ikirarane cy'ukwezi kwa kane cyatangiye kubaka. Ntibazanira ibintu byo kwanga gukina. Abakinyi ba Kiyovu Sport baretse gato. Ndabona umuteze amatwi reka. Bataba muri 18. Bo babereho amezi ane. Itariki ya mbere y'12 uyu munsi ukwezi kwa gatanu kwatangiye kubara. Abakinnyi ba Kiyovu Sport baranyere gukora imyitozo uyu munsi. Ya nyuma yitegura umukino. Mate ya APR. Baravuga ati ejo kujya mu kibuga ni haramu. Oya. Nibyo nangaga gye. Ejo kujya mu kibuga ni haramu. Nibyo nangaga. Amakuru mbahaye nyahagazeho 115% ku ijana. Abakinnyi ba Kiyovu Sport. Kujya mu kibuga ni haramu. Kwanga kujya mu kibuga ntago ariko kwishyurwa. Abakinnyi ba Kiyovu ntibarara badahawe ifaranga. Ubuyobozi nibutaza n'injuga zijyana n'amafaranga. Ejo mu kibuga ni haramu. Ikiza hakuna kuangalia match. Hakuna match haitachezewa hapo. Ikiza batabaje kare. Batabezekana. Harimo amasaha 24. Ata sereka turebe rico aratungura nariko pira bakura wo nawe atesho tetanga no ya nita kafite haya one nos mudiyo na gurimo kuva mwita kwa tene attention opira kwa ndaza mu mpira nga kwa Serumogo kuranda ku buryo Serumogo arayikoto iko soka ndo cyane ari muzamu patience opera ufata patience gorewe nyamuneka Norimana François Regis EK General na hanga hatugiye kukurebera twebwe abayovu bakunzi ba Kiyovu Sport ni mutabara ni ngoga twebwe abayovu na hanga hatugiye kurebera president twitoreye bamwita Norimana François Regis EK General umugabo bita muvunya yo muragareyo yaravuze ati Rayon Sport ntabwo yize ikintu kibazo cya administration na organization Rayon Sport igirira ikibazo cy'amafaranga ako muvunyi ndamukumbuye muvunya bahe none rero Kiyovu muvunyi bahe ibyo bintu byanjye ngo yango Juvenal yaraturiye mara amafaranga ngo yaza ngo ntituyabone ufite imyenda myinshi Manchester United yanze kwizi ifite imyenda itagira ingano. Real Madrid yagurije izindi miliyoni 350 ngo yubake parking. Santiago Bernabeu ibyo ntabwo nabimbwira gihe. Icyo dushaka ni umuyobozi uza kandi igaterwa abantu bakishima. Ibindi byitwa amafaranga no gukemura ubwo ni gake gake. Nta muntu utagira umwenda ibyo byo kumbwira imyenda nge ntabwo byemewe. Dorimana njye niwe ndimo kubwira Dorimana ejo niba mudatanze amafaranga abayovu abakinnyi bavuze ko kujya mu kibuga ari haramu. I'm telling you the truth ndabibabwiye n'amakuru mbahaye n'aye ndani muri Kiyovu Sport. Eba katuhangariye katurindire turebe rwose akiza hari amasaha 24 nawe votari babizi urabibabwiye natwe na radiyo Rwanda Rubiyanka mbigusabe ejo abayovu baho umwanya bashaka amafaranga bafungurira umwanya emedi azahamagara abafana babone udufaranga ntabwo bwana emedi ni ngombwa kurwaza umuntu bwana minani emedi uyoboye abafana ba Kiyovu Sport ku isi ku isi yose ubutumire tubuguhaye kuri radiyo ntabwo ni bukwandikire mesaje ejo uzaze mu kiganiro ejo saa tatu uba uri kuri radiyo Rwanda uhamagara abayovu batanga amafaranga bamerewe nabi batanga amafaranga ariko munaze no kuri stade mutsinda APR nibyo rwose ibya APR ntabyo mvuga uyu munsi njye ndavuga Kiyovu gusa ibya APR nzabisubiramo ejo sawa attention
Gonga pase va bacere kwa Bugingo. Bugingo Hakim acelaka pase kwa Rui Youssef Rab. Atas Youssef yahitaze va bacere ari atasere katura Berko. Pirma ukura ho Bugesera. Atansio wotira ronja reke pirale kwa batimwa ukoze ni kufra ikipe ya Bugesera. Kufra ikipe ya Bugesera. Ndasako nyabe ni tano. Rayon Sport chimwe Bugesera ubusa. Tusuze mewa Bugesera yitwa Mutabazi Rishai. Versmat. Versmat meya. Kabis. In and out. Eh? Yeah, mito mwenye nyumba ku bantu bateretana. Ngo in and out. Ngo you are very beautiful. In and out. My dear friend. Witaho umuntu ugushagarira. Uko zamuka. Eseno. Atasara katura Eseno. Eseno ari kuwagira ngo abagenda mu masa. Umpire ufashe Musa Eseno. Achaka passe kwa Kevin. Kevin byanjwe kapiteni uyu munsi. Kevin, pira utanze kwa nde kwa Youssef ariko. Ati yarahemo. Youssef yarete na poto rwose abera kaka. Ariko arahari Youssef. Ariko wowe Youssef. Mu mushaki abakinyi bareyo. Ibyo. Baro zose muzeye Youssef abona shaka Youssef. Turabingiza abakinyi bareyo mutaye kwa Youssef. Kire kongera kubona Youssef yose sanari mushya. Attention, pira kwande kwa Gilbert Himbase. Ariko pira Sport baronge bakuraho. Igarukira kwa Bugingo. Asuzo mpira kwande kwa Karisa Rashid. Acha ka pass kwa Kevin Muhire. Subiza mu hariya ko nyima kwande kwa Mitima Isaac. Pass kwande kwa Bugingo. Bugingo Hakim. Acha ka pass kwa Youssef. Ese fraba suzo mpira nyuma kwa Mitima ikuni yenda imane rike konga pase kwande kwa Mitima konga pase mbere gato cyane kwa Muhire Kevin bambuka mu ngo bagatana cyane ka pase sasa shaka manure ko arasoka na cyane n'iyo pase yase mu zamu Bugesera anawo kamata vizuri pira ya utanze nawe kwande kwa Singira ngabo Abdul Salam Jarudi pira utanze cyane ka pase kwa dukunane Pacific ndekura pase Arisha Chirande yashakaga ibavandimwe David Byiringiro aracyagundagorana n'ikipe na Muhire Kevin aracyafitere kwa mukorere ikosa ni kufra ikipe ya Bugesera kufra ikipe ya Bugesera Jarudi nogaze ku mupira niyo ni Singira ngabo Abdul Jarudi Salama Ati mpira mure mure gonga no mutwe ariko mpira gakurikira kwande kuri uyu muvandimwe akaba yitwa Pacific dukunda ne chomeka passe kwa Mukengera chomeka passe vava cyane kwa Byiringiro David atasiyo Bugesera kora makosa bati ni kufra ya Bugesera kwande gwiburyo ku murongo gwabanya mikibuga kabiri kufra ya Bugesera bayitanze vava cyane kwa Mukengera Christian ati mpira mure mure arashaka Erija atasiyo nande Vince Adams Pega tira kwa Mitima, acha meka passa sasa saka seru mogo. Para umwambura kwa Erija. Atansio. Riko. Bakora mu pirose ya Chipere Sport kwa seru mogo. Acha meka passa na wifa bacyane kwa Muhire Kevin bara mufata yanga kugwa. Passe kwa Ojera Joakim. Atansio Oje Ojera. Acha meka passa kwa Muhire Kevin. Acha meka passa kwa Ojera. Ojera. Araitanga ya Ojera. Arabacenga Ojera. Atansio Musa Yesenu. Arakwico. Kruanda gato. Musa Yesenu Simba. Ibyo kwegwe na batera mu izamu byarananiranye Musa Esenu rwose nabonye ba Davis Kasirye nabonye ba Bogotara Bamba nabonye ba rutahizamu mu Rwanda n'abandi nabonye ba Bigirimana Isa nabonye ba Mwadiri batsinze ntare nshobora byose bajire buri mwe bajire buri mwe nabonye ba Karembe Yesu we Esenu uri igitangaza Ya mukirinyi urabutse ukunda Rayon Sport yakurwaza umutima pe. Neza. Attention reka turebe Mukengera ariko aragoboka cyane ase kipe. Ya Bugesera. Ebana gutuma Yesenu.
nibazo bikomeye cyane bimwe bavamo nayi bari bavuzo batuma baranuma pe baranuma fakunjye benshi dukunda kurya amafunguro ariho ibishyimbo wone nge babwira rwose ibishyimbo biraryo ibishyimbo naho uracyemera ndagikunda cyane ibishyimbo ni sawa cyane ariko tugorwa no kubiteka kuko bisaba umwanya munini cyane ngahamakara yangiza ibidukikije ariko Konafo byandike neza Konafo ni Konafo Konafo Limited yaje n'igisubizo kuri bose kuko bafite ibishyimbo byiza cyane kandi bitetse ni ibishyimbo biteguranye ubuhanga kuko bitekwa iminota itanu gusa 5 minutes witanga ahubwo bahamagare nonaha kuri 0 7 9 9 7 7 4 cyangwa 0 7 9 9 7 2 nawe wiyumvira icyanga cy'ibishyimbo niba ubishaka ubisanga ku bahagarariye hirya no hino mu gihugu Kimironko hari uwitwa Usabyimana Adeline igikondo hari uwitwa Mutaganda Andre Nyarugenge aba uwitwa Mbabazi Charles Konafo Limited kuzana ibishyimbo bitetse kandi biryoshye Konafo Konafo Attention Pira no wetse kumeza muri ya Bugesera Patience muzamu wawe yateye umupira muremure igonga no mutwe kwa Serumogo mitima akora umupira arawutumbagiza wigarukira ku muzamu wa Bugesera ari ya Patience niyo ngira Patience pira utanze kwande kwa Kaneza Augustin Kaneza cebeka pass na Vincent Adams Attention subiza hehe ashaka muvandimwe mukengere pira kwande kuri mabarimwe dukorane Pacific asa ekipe ya Rensport umupira warabambura acoka pass kwa Serumogo Karisa Rashid Serumogo attention Serumogo ari ku mupira bawutereka hanze hariya vava cyane no kurengurwa na Serumogo ari Omar yawurenguye vava cyane nandi na Manu pase vava cyane kwande kwa Mitima mu bwugarizi bwariyo acomeka pase kwa Ngendimana Eric Ngendimana acomeka pase nande namvuye kure acomeka pase mwireka ve captain acomeka kopera muri mashaka wandi ne bugingo akima ariko atasobora mukurura reka turebe attention Yusef Rabu pase kwa ndi kwa Manu mvuye kure Manu Odi acomeka pase kwa ndi kwa Karisa Rashidi mu kibuga gacyari vava cyane Karisa Rashidi acomeka pase ashaka Serumogo ku ruhande rw'iburyo suzumpe nyuma kwa Karisa Rashidi ariko pira utanga nabi hariya wigarukira ku muzamu minota imaze kuba 33 y'umukino Rayon Sports kimwe Bugesera ubusa attention kwande kwa Erija muri babiri attention Erija kwande rw'iburyo Erija pira utanze attention kate ya Bugesera gishaka Vesa Adams barashotore ko ku ruhande hariya yaragerageje Ayo musore Bugesera bitaga kwa ya Ronald Leonard ariko umupira uragenda ca ku ruhande rw'izamu uca ku ruhande rw'izamu attention umupira Simon Tsamare atero pira muremure abantu binjiye muri weekend gutera umwe barasizwe abantu amafaranga kubona ibintu bikaze nkareba iyi weekend abantu barayinjiramo bati ngo kubona ibintu bikaze akanyenyeri 240 urwego akanyenyeri 240 urwego ni inzozi roto tsinda dutsinde abantu kashi rwose kana akanyenyeri 240 urwego attention Bugesera ariko bati mwarariye kina igitego loto nshuti bavandimwe mukina igitego loto abantu bagera kuri batatu buri munsi batsindira miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda igitego loto kugikina n'amafaranga 300 yonyine haba icyo bita igitego moto
amafaranga 500 yonyine ugakinira moto moto ukayitsindira nziza cyane nshyashya irimo na essence hakaba igitego iPhone 14 Pro Max telefone nshya igezweho akanyenyeri 240 urwego hanyuma mes chers amis kini mabwira cyiza nuko imamo jackpot yaza kuri miliyoni 50 huzi mibare 5 50 million 50 million 50 millions 50 million 50 million vraiment c'est bon ça c'est le français que je parle ngenzi mubonye n'abona ngenzi mibare 50 ntabwo navuye kuvuga ikinyarwanda giye Karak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 
mes chers amis. Imikino y'inzozi loto n'ugana kanyenyeri 2020 ugashyiraho urwego uko utsinda ni na kuteza imbere siporo y'u Rwanda beretse kwa miliyoni 600 ministeri ya siporo kugira ngo ikomeze gutegura ibikorwa byo guteza imbere siporo y'u Rwanda rero niyo utatsinda ariko uteye inkunga siporo y'u Rwanda kabisa tsinda dutsinde niyo gahunda mu nzozi loto kabisa. Attention Mukengere Cristiana Kaneza Augustin. Kaneza Kane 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 passe Mukengere. Cristiana Mukengere. Kyozi ba umburyo. Ari nyamahanga. Ariko ngiye twaraganiriye numva z'ikinyarwanda na kindusha. Attention Bugesera. Simon Tamara aratumbagiye bari bamuteye muri 90 aratumbagira yigira magapusi agiyigira nka kagoma the ego azamura akaboko kumwe iba bari zamuka aratumbagira ajya mu kirero mpira arasunika akuramo Atasi rekatire Musa Yesenu nabwo ufata ntago bagenda yafashe noneho Musa arazamura umupiro mukengera atabara ko umupiro gakira kwa none hariya kwa Musa Yesenu uri kurenga aya tamara ratabaye barugiye mu cyari gitego minambwe ngaratumbagiranya mu kirere ari tuparina aya kabisa mu prevecira kwande kwande kuri muvana bakaba yitwa abana ba barundi bakira muri bugesera ari abahanga eh cyane aba tipe bitwa bareona eh gakwereona gakwereona abahanga cyane. Attention mupira kwa Karisa Rashid acha uko pira nyuma subiza ku muzamu wabo hari ya Simon Tamale. Simon Tamale ka passe kwa nyenda Imana Eric nyenda Imana ka sunu ka passe baba cyane kwa mvuye kuri mano arabutanga vava cyane kwa Karisa Rashid bacyane mu rugo rwa Rayo barawambutsa vava cyane bashakisha Serumogo. Serumogo ari Omari ari Omari cyoka passe kwa Ojera Ojera cyoka passe atansere ka turebe kwa Yusef Rabu ariko mpira wo kuro bari shakira Eri Jose wa Bugesera Eri jara ufunga muri batatu Eri jumu mpira yo tanze nawe atansere ka turebe shaka Vincent Adamzi mpira gwe cyakuri Simon Tamari w'ikipe ya Rayon Sports arabutanga nawe vava cyane ariya ari shakira ndi ngere Imana Eric passe vava cyane kwa Muirekeve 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 umpira utanze kwa Yusef Rabu hagati mu kibuga yagarutse mu kibuga hagati aho suzunywa kwa Karisa Rashidi suzunywa na vava cyane ari kwa Mitima arendura no gumoso ne na nyenda Imana Eric atanze atoka passe nawe ari shakira Muirekeve atoka passe kwa Bugingo suzunywa na cyane ari kwa nyenda Imana Eric bacyari mu rugarwa rya basore chipe Rayon Sports baracyakindira mu rugarwa rwa batanze nyenda Imana passe vava cyane na Muirekeve atanze Muirekeve ya itanze passe nende cyane kwa Serumogo Serumogo ari ara kompira amuhana muri muri mpira wa burinza hanze bashiranza se kiba Bugesera no kuri ngubana kipe ya Bugesera huko bawushose Serumogo arengura vava cyane kwa Vincent Adams
Attention, Asha Kane noi muvandimwe akaba yitwa ni dukundane. Atanacheka pass kwa Kaneza na mukengere Christian. Atero mpira muremure. Gonga pass vava cyane kwa byiringiro David kwana gwiburyo. Ase chipe abugesera nabo barahutambaza muri minota. Arabonyeraho vava cyane rago baromwambaro se chipe Rayon Sports. Atasimo mpira kwande kwa Karisa Rashidi. Acheka pass vava cyane avuye kuri Manudi. Arahutakaza nawe na mwanya aho gutakaza rwose afite. Atasiyo barakira nabe ni kufra. Ikipe abugesera hagati mu kibuga. Kufra bugesera hagati mu kibuga. Minota ku isaha yanjye maze kuba 40. Rayon Sports kimwe Bugesera ubusa. Turi kumwe na Manifa Printing House. Inzu ya mbere kabisa mu Rwanda. Printing banners, sticker. Bakora ibyapa binini bito, ibyaka n'ibitaka. Bandika ku myenda y'ubwoko bwose. Bandika ku bikoresho byose byo kwamamaza birimo imodoka, amakaramu, ibikombe ndetse no ma events n'ibindi. Bakora ibitabo by'ubwoko bwose bifite kalite nziza. Kuranguza ibikoresho byose bijyanye na promotional materials barabikora neza cyane muri Manifa Printing House. Bakora mu mujyi wa Kigali ku muhanda wo munsi ibiro by'umurenge wa Nyarugenge hafi na Feu Rouge zijya i Nyamirambo. Amagara 0 7 3 1 5 0 1 cyangwa 0 7 3 1 5 0 1. Ukorane na Manifa Printing House kabisa. Manifa Printing House. Aya, attention, tero pira mure mure gonga n'umutwara bugingo akimupira ukuramo. Bugesera irimo kugishaka nayo. Attention, l'équipe prenne la chaîne à Ariabare, au Kwasser, au Mogoni, au Fatasimizi, à Rikoya, au Fashan, au Tanga, à Fafachan, au Esser, à Chorokoyen, à Rikoyen, au Kirush, à Rose. Pira, à Kutreka, Hans, à Mukengere, Christian, à Fafachan, attention, Kufre, équipe Rayon Sports, Costa Rikorewari, Joachim Ogera, Joachim Ogera. Iterane bugingo bugingo akimuze gatere mpira meterekano eba bwo yero vuma dahari bugingo no tere mpira atebwo anamwita bugingo akim kufre chipe Rayon Sports aya ata serekatere bugingo araizamuro mupira mubi cyane hariya autaye pase ya ovyo abantu bari hakurigiye mu dutorero wa mupira nyabo abantu bari duha abantu bari duha turi kumwe na China American Gene American Gene American Gene my friends ubita gitego eh hey.